Skia rutanu kwa tanu turabwira ngo uyu munsi ni muri Image Studio aho turi kuri Buganza TV online aho tubabwira ngo hari byinshi tugomba kubatamo tubabwira ngo ni imizigo ya Audio School. Hano turi kumwe n'umuntu bita DPG cyangwa se twakita Diplomate Vasasi wa mbere ndetse n'umuntu ufatanyije na genge yiwe crew yiwe harimo abantu bitaga ba Paxson, abantu bitabwa ba Fireman, ba Pifra ndetse na ba Masho Mampa Writer. Skia yibayita rero bayita ibyanjye ndabizi. Skia ibyanjye ndabizi ni indirimbo nziza cyane ya kera aho bakubitaga icyo bita Audio School n'amaganya agiye atandukanye. Ngewe rero ndi kumwe na P1 tubabwira ngo imiziki tugomba kuyibaha ndetse tukayibahata mukamenya Audio School se yari bwoko ki, Audio School byari bimeze bite ndetse ni imiziki yari imeze ite. Ni imiziki rero yari ifite ubutumwa bugiye butandukanye, ni imiziki yari ifite injyana nziza y'umwimerere yo twitaga ngo ni hip hop nyarwanda. Hip hop yari yaricaje R&B cyangwa se abantu baririmba R&B, Afrobeat bari barabicaje ndetse babatamo imiguma, babatamo ingoma nziza cyane, babatamo imiziki y'umwimerere aho bagiye bicaza R&B barayicaza neza. Hip hop tukiri mu kijyanye rero n'imyidagaduro hano mu karere k'ibiyaga bigari aho tugiye gusimbukira mu gihugu cya Amerika cyangwa se ku mugabane wa Amerika aho tugiye kujya ku muntu bita R. Kelly. R. Kelly rero ni umuhanzi wabicaye bigacika hariya mu gihugu cya Amerika cyangwa se ku mugabane wa Amerika aho R. Kelly yaririmbye indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Uyu bita R. Kelly rero akaba yari yarakatiwe igifungo cy'imyaka 31 imyaka 31 rero yakatiwe. Uyu wakatiwe imyaka 31 bamwita R. Kelly akaba yasabye imbabazi umuyobozi w'igihugu cyangwa uwo twakita Trump cyangwa se yasabye imbabazi Trump. Bamwita R. Kelly rero nyuma yo gufungwa igifungo cy'imyaka 31 yasabye imbabazi nyakubahwa Trump. Naho tugaruke ku nkuru y'akababaro ibabaje cyane umukinnyi wa filimi bamwitaga Teresi Donava wakinnye muri filimi Neighbors, yakinnye muri filimi bita Neighbors akaba yapfuye yitabye Imana kuri uyu 20 z'ukwa. Skia reka dusimbukire hano rero ku makuru turi gukesha igihe.com aho ku munsi w'ejo umuhanzi wo muri Nigeria Oluwatosin Ojibade uzwi nka Mr Easy yatangaje ko yifuza kubyarana n'umugore we usanzwe ukina amafilimi cyangwa se wakinnye amafilimi uzwi nka Tommy Otedola. Abana benshi ngo bagera kuri 11. Njyango uyu muhanzi Izi rero akaba yifuza kubyarana n'umugore we abana bagera kuri 11, ibintu bidasanzwe cyane kuri uno munsi. Ibyo bizwi nko mu minsi yashize cyangwa se mu minsi ya kera aho abantu babyaraga bakava ku mfura bakagera ku buheture, bakarenga ubuheture bakagera kubo bitaga ba Nyandwi, ba Macumi, ba Macumi n'umwe n'ibyo nyine ibintu nk'ibyo kera niko bitaga abana bahereye ku mibare barenze ku bana bangahe 4 batangiraga kubita andi mazina agiye atandukanye. Yes, bakurikije rero umubare w'abana bagiye babyara. Uyu rero izina we akaba yifuza kubyarana n'umugore we wo bita Temi Otedola. Abana benshi bagera kuri ngo muri background turi kumwe na Tafuganga mu ndimbo yabo bita Kwicuma. Tubabwira ngo mukeneye kuba mwakoresha amafoto meza, mukeneye kuba mwakamamaza ibikorwa byanyu, mukeneye ko amakampani wenda akeneye yuko twabakorera highlight z'ibikorwa byabo byamamaza, bakeneye amaflyers meza agezweho agendanye n'igihe, ntahandi wabisanga ni muri Image Studio ikorera kuri mu karere ka Rwamagana cyangwa se muri
muri Yego Center ya Rwamagana. Ndetse turababwira ngo ukeneye kuba wakiga gufata amashusho no kuyatunganya, wifuza kuba wabavamo umu producer w'ejo hazaza, wifuza kuba wavamo umu photographe mwiza, nta handi wabisanga ni muri P Image Studio Limited. Nta handi rero nuko muza mukadusanga ku cyicaro cyacu, tukabasha kubakira tukaganira tukumva icyo mukeneye icyo ari cyo cyose. Ndetse kubageni cyangwa se mufite ibirori bigiye bitandukanye, yaba ubukwe, ama anniversaire, mukaba mukeneye urwibutso rwiza rugezweho, n'ahandi mwabisanga rero duhamagare muri nimero ziri muri description, tubashe kuba twabagezaho byiza, ndetse tukaba souvenir nziza. Ndetse ukeneye ko ubukwe bwawe buca kuri live stream cyangwa se tubustreaminga, ibirori bya tubustreaminga, nta kindi ni ukuduhamagara ukatwandikira ukatubwira ngo akazi gameze gutya gateye gutya, ndetse tukabatamo. Na wundi rero imitima yanyu yishwe n'agahinda, ese nubwo babw'urupfu cyangwa iminsi yababereye ingome, koko ibyana nibeshya na rimwe, nawe icyagwe kizitabira. Uyu rero bamwita Babri. Kandi bawe kizitabirwa. Yes, nk'uko rero dukomeje kubagezaho amakuru agiye atandukanye yaba yatambutse ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munsi tugiye kugaruka ku cyo bita ubuhanzi, aho bari bari gusoza ubuntu Arts Festival 2026 hariya ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali. Nibwo umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Ubuhanzi Mutoni Sandrine yavuze ko mu gihe isi ikomeje guhura n'intambara, amakimbirane n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye, ubuhanzi bukwiye gufatwa nka kimwe cyangwa se nk'inkingi ya mwamba, nk'imwe mu nzira zikomeye zo kubaka amahoro no guhuza abantu muri rusange. Uyu rero ni umunyamabanga wa leta uhora muri Minisiteri y'Urubyiruko mu buhanzi Mutoni Sandrine yagarutse atanga ubutumwa mu gusoza iyi festival cyangwa se festival yiswe Ubumuntu Arts Festival 2026 aho yasorejwe hariya ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali. Yes.
naho umurenge wafumbwe aho ejo ku munsi w'ejo ku itariki 19 wabashije kuba watwara abantu bagera ku 150 maybe, aho babashije kuba basimbukira hariya ku muhora wo kubohora igihugu cyangwa se wo kwiga ku mateka y'inzira yo kuboha inzira y'urugamba rwo kubohora igihugu, aho bagiye hariya ku mupaka wa Kagitumba aho urugamba rwatangiriye, ndetse bakomeza basoreza ku ndake ya nyakubahwa perezida wa repubulika, aho bize amateka, bigishijwe amateka y'igihugu no kubohora igihugu uko byari bimeze, ndetse n'uko amateka bagiye bayakurikiranya, ndetse urugamba hakabamo bamwe bitangiye igihugu ndetse bagakomera ku butwari uko baje babohora igihugu. Ibyo byose rero babyigishaga abantu bagiye batandukanye baturutse mu murenge wafumbwe hariya ni mu karere ka Rwamagana. Turi misi ya kimonopole, sinataye idini, sinataye umuco ku gahinga, impamvu yo guhanga ni kakababaje umugabo kamurenze impinga. Njyema mvuga ngo nyenzi bari ku gikombe cy'ubukene bibaza amatage, baba bifuza kugera heza, nyo mu gihugu cy'isezerano, mu gicumbi cy'ubukunzi, ubwamamare mamare n'umutuzo ye ni kure y'imbibi. Secondary resistor, rebellion ya maji pilot muri gitsi kontre ku bakire kuri stago ya buri munsi, professor Makijikitire. Dusoza amakuru yacu nuko content creator wakomeje kubica bigacika. Ngira ngo uri kuvugwa cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ngira ngo bavuga ngo tugaruka natwe tukagira isomo tumwigiraho yuko uyu munsi ushobora kubyuka umeze nabi ariko ejo ukaba umeze neza. Ngira ngo isomo ryinshi rikomeye cyangwa se isomo rinini ririmo hano nuko nta muntu ukwiye kwiheba, aho umuntu wakoze bikanga, wagiye mu maboko bigenda byanga, ufite ubumuga bw'ubugufi, ngira ngo bamwita Kagarara, akaba rero yarabyutse akisanga ari umucontent creator uhagarariye abandi, ari kurebwa na miliyoni zigera ku 150 ku mbuga zitandukanye kuri video yari yakoze. Bamwita rero Kagarara. Niyo nkuru tugiye no gusorezaho tubabwira ngo aha aho uri ntaho utagera, ibyo waba uri gucamo byose, ibyo waba uri gukora byose, nta kintu na kimwe utageraho mu gihe Imana yawe cyangwa se Imana yaba yabijemo yakaguha umugisha, nta namwe wagera. Ibibazo rero urimo ibyo ari byo byose, inzira urimo gucamo zari zose, ibibazo bikugoye ibyo ari byo byose, ntaho utagera, nta Imana itakura umuntu, ukava kuri zero ukaba wagera kuba uri umuntu w'umusitari, uri umuherwe, ufite amafaranga, ufite byinshi bigiye bitandukanye, uhereye kuri zero. Ntaho Imana itakugeza. Tubabwira rero mwari kumwe nanjye P1, tubabwira ngo twari turi mu kiganiro amakuru ki aba yiriwe atambuka ku mbuga nkoranyambaga, turi muri background yo kuvuga ngo turi muri old school, twige kubana, twige kubaho, twige gukora, dukure amaboko mu mufuka, dukore, dushakishe imirimo dukore, ndetse twiteze imbere kugira ngo tubashe kuba twatera imbere tubinyujije mu gukora no kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda. Rero ngira ngo hari byinshi tuba dukwiye kugenda twiga, tuba dukwiye kugenda ducamo mu bintu bigiye bitandukanye kugira ngo tubashe kuba twatera imbere. Mukore subscribe rero kuri Buganza TV, tubabwire ngo ni byinshi tugiye kujya tubazanira, ni byinshi tugiye kujya tubatamo kugira ngo tubashe kuba twakiteza imbere. Byose rero tuzabigezwaho namwe, tuzabigezwaho n'abavandimwe bari hirya no hino, tugenda tubabwira ngo kora, shakisha imirimo ukore. Urumva, ushakisha icyo ukora, ukore kimwe byange, ejo bundi ushakisha ikindi, ukore n'ejo wongere ukore, hari igihe kizageraho amahirwe agusekere. Rero ni byiza tuba tugira ngo tubagezeho, tubabwire yuko
uwiteka ari we ugena byose, ari we ukora byose, ari we ugujya imbere kugira ngo abashe kugenga imirimo yawe yose. Rero iyo umwiyambaje byose bicamo. Nge rero ndi P1 tubabwira ngo ibyo ushobora gukora byose bishobora gutera imbere, ariko ugakora iki? Ugakora. Reka rero tuve muri studio tubabwira ngo shakisha imirimo ukore uko yaba imeze kose, ibe ari mito ibe ari minini, byose bibasha kuba byagenwa n'Uwiteka kandi ugakora ugatera imbere. Shakisha imirimo ukore udafite amaboko, shakisha imirimo ukore udakora n'akarye, amaboko mu mufuka. Shakisha imirimo ukore oya gutega amaboko, ukore ura amaboko mu mufuka. Shakisha imirimo ukore oya gutega n'akarye. Numvaga ko nzatura muri vira, numvaga ko nzagera muri hamwe, numvaga ko kunikandi waniko yanduze neza abitorera hakiri kare, ayikorera hakiri mwiza. Ukore woye gutama mu mufuka. Shakisha imirimo ukore woye gutega amaboko, ko mu mufuka. Shakisha imirimo ukore woye gutama n'akarye.